Reka tugomeza kugushimira aho kurikiranye BTN TV tukubwira ko nubundi umwanya nguye abarugushima no kunenga ariko muri aka kanya dufite abakitsi baturutse hirya no hino kugira ngo baze kugenda batuganira byinshi bitandukanye ibyo utaruzi n'ibyo waruzi ariko ukavuga ati reka nkurikirane BTN TV nze kumenya ibyo ntarinzi. Turi kumwe n'abatumirwa batatu, hari waturutse muri MTN, hari waturutse muri RURA, hano waturutse muri RIB. Ubwo tujye kugana n'abantu batatu babasaza bakuzi babagabo bazi ibyo bagiye kutubwira hanga. Ikaze rero katubakire. Murakoze cyane. Gira badukurikiye. Nitwa Niragire Theogene. Nkaba nturutse muri MTN. Turutse muri MTN biragaragaza ibirango byawe. Yego cyane. Hakujya muri studio za kabiri turi kumwe n'abagabo babiri bakuze bafite ubwenge bwinshi babonye isi. Namwe muratangira mutwibwira twihereye kuyu nguyu wambaye imyenda abanyarwanda bose bazi. Murakoze cyane BTN. Nitwa Ntirenganya Jean-Claude. Ndi umukozi wa RIB nk'uko nyine mubivuze. Yego. Nkorera mu ishami ryo gukumira ibyaha. Gukumira ibyaha. Hakurya umupapa wambaye umupira w'umukara ariko nawe uri biranga ariko abantu benshi ntibabiruzi. Mwaturutse mwebwe. Murakoze cyane. Nitwa Theoneste Njangwe. Aba nkora mu kigo RURA. Yego. Aba nshinzwe kurengera abaguzi mu ishami rishinzwe itumanaho cyangwa ikoranabuhanga. Uri gukorana n'umunyamakuru twakoranye witwa Toma. Yes. Reka rero tubagire muri studio za BTN TV kugira ngo tuze kugenda tuganira byinshi bitandukanye. MTN harya ubu ni wowe uyoboye ikiganiro, ni RURA, ni RIB, ni nde uyoboye ikiganiro ubu ngubu mugiye kutugezaho? Turakiyoboye twese. Twese turakiyoboye. Ubwo turaza kuyobora. Ubu nawe urimo turimo twese. Ubu ni njye muyobozi w'ikiganiro ubu nangaha kuko ni njye mukozi. Ubu ni umuyobozi w'ikiganiro. Ariko mwaje muri abashyitsi, hari ibyo mwaduteguriye tugiye kuganiraho byanga bikunda, biri buze gufasha Abanyarwanda. Hari abantu bahamagara ati njyewe watumbuye ayangaya bite gutya abari gani mu ngwa mwana wa mugunzi none gutya na gutya. Nibyo mugiye kutuganiraho se, mugiye kutuganira ku bintu bimeze gute? Urakoze cyane, warubitangiye neza utese. Ni bande bayoboye ikiganiro? Yego. Naye ndabisubiza nti tukiyoboye twese. Twese turakiyoboye. Turi hano rero, icya mbere nabanza nkashimira urwego rwa RIB n'urwego rwa RURA. Yego. Ari rwo rwego ngenzuramikorere rushinzwe kugenzura ibigo bya telecom. Ubwo mvuze ibigo bya telecom ni ibigo bicuruza itumanaho byose mu gihugu. Yego. Nkabashimira namwe BTN kuko mwadutumiye muri iki kiganiro kugira ngo tubashe kubwira Abanyarwanda cyangwa abakiriya ba MTN muri rusange ubujura bumaze iminsi bukorwa bujyanye n'ibyaha bikorerwa kuri telefone. Yego. Abantu bahama umuntu yifata akaguhamagara rwose akakubwira ati nyobeje amafaranga none ayo mafaranga wayansubiza kandi mu by'ukuri ntabyo, cyangwa umuntu akakubwira ko hari serivisi ashaka kuguha yiritirira rumwe muri izi nzego cyangwa yiritirira MTN ngira ngo message mugenda muzibona cyangwa abohereza ubutumwa bugufiya avuga yuko ya mafaranga wayashyira kuri iyi nimero. Ibyo byose tumaze iminsi muri ubu bukangurambaga kugira ngo dukangurire Abanyarwanda kwirinda ibyaha bikorerwa mu ikoranabuhanga cyane cyane ku matelefoni. Yego. Niyo mpamvu twiyambaje cyangwa twafatanyije n'izi nzego kugira ngo nka MTN abakiriya bacu bamenye uburyo bashukwa, uburyo biba, babone n'ukuntu babyirinda. Yego. Ega tujye kuri RURA. RURA buriya mwebwe rore yanyu hariya kugira ngo ibi bintu by'ikoranabuhanga wenda nimwe mugenzura n'ubu nini nawe mutugenzura kuri televiziyo yanga nimuduhe imirongo kugira ngo aba bantu bashukwa bagabanuke. Mwebwe rore yanyu mufite kugira ngo ibi bintu bitagumeza gukorwa gutya ni iyihe? Murakoze cyane. Nk'uko mugenzi wanjye Theo wabivuze, RURA ni ikigo cya leta ngenzuramikorere. Yego. Mu byo rero y'imirimo imwe n'imwe ifite igihugu akamaro, muri iyo mirimo rero harimo itumanaho, hazamwo nta nk'uko ubivuze za televiziyo n'icy'amaradiyo. Rero impamvu turi aha ngaha icyo dukora ni iki? Dushyiraho amabwiriza agenga iyo mikorere. Ayo mabwiriza rero tugomba no kuyagenzura tukareba ko niba abashinzwe kubikora bayubahiriza. Icyo gihe rero kuyubahiriza baha serivisi abaturage. Yego. Kuba serivisi rero rurishinzwe kugenzura kugira ngo irebe ko iyo serivisi abantu basabye guha abaturage niba bayitanga neza. Iyo rero havutsemo ikibazo turamanuka tukavuga ngo byapfiriye hehe, nihe bitagenda neza, icyo gihe tugafashanya nabo kugira ngo tubishyire ku murongo bigende neza. Ni muri urwo rwego rero turi hano kugira ngo dukomeze gukangurira abaturarwanda
uburyo bashobora kwirinda ibyo byaha bikorerwa ku ikoranabuhanga bishingiye kuri telefone cyangwa SIM card. Yego. SIM card ni akantu gato cyane ariko kariho ibintu byinshi cyane. Hariho amakuru yawe, hariho umutungo wawe, hariho amabanga yawe. Urumva rero abantu bagomba kumenya ukuntu bagomba kuyitwararika kugira ngo ibyo byaha bikorerwa kuri iyo SIM card bitabateza ikibazo. Ushobora kuba wabigiramo uruhare cyangwa utabigiramo uruhare kubera kutabisobanukirwa. Rero ni aho ngaho dukorana n'ibi bigo kugira ngo tugende twigisha dukangura abaturage ukuntu bagomba kugenda bitwara bazikoresha mu buryo bwiza. RIB tumaze iminsi tubona mutwereka kuko natwe abanyamakuru mwatweretse abantu birirwa bashuka abantu bagira gute bahangayikisha. RIB mwebwe ingamba mufite mwino minsi kugira ngo abaturage abanyarwanda batakomeza kugwa mu byaha ngibi ngibi, izi ingamba mufite none utari kwanasoza ubu ntabwo tuza gusoza none aha ngaha muraza kugira inama abaturage bishora muri biriya byaha munsi ku munsi. Murakoze BTN. Ingamba ya mbere niyingiye yo kugira ngo tukangurire abantu ko hari abatekamutwe nk'aba ngaba bakoresha amayeri atandukanye kugira ngo babatware utwabo. Amayeri ni menshi, mugenzi wanjye wa MTN hariyo yavuzemo, ariko hari n'andi menshi bayahindura umunsi ku wundi. Ngira ngo nk'ubu ngubu bimaze iminsi abantu bagenda babona ni za mesaje zikubwira ngo ya mafaranga yanshyirire kuri iyi nimero ngo ibaruye ku mazina ya kanaka. Ugasanga rero iyo utagizemo ayo makenga kuko nawe wohereje amafaranga kuko uzi ko wenda hari ufitiye akadeni cyangwa utundi tuntu nk'utwo. Hari na babandi nyine baguhamagara kuri telefone yawe biyise abakozi b'ikigo cy'itumanaho bati hari amafaranga yobeye iwawe, niba utayashubije tugiye gufunga simukadi yawe. Ugasanga koko nawe ugizemo ubwo bwoba cyangwa icyo gihunga, bibaye ngombwa ko usubiza amafaranga kandi wohereza amafaranga kandi mu by'ukuri ntayo ntayigeze aza. Ikindi nanone ni uko nta nubwo MTN cyangwa se n'ibindi bigo by'itumanaho bikora muri ubwo buryo kuvuga ngo tugiye gufunga simukadi yawe, ntabwo ntekereza ko atari uko ngo uko bigenda. Hari n'abandi gutera n'ubwoba rero nyine bakubwira bati ibi n'ibi biraza kugenda uku n'uku, niba utabikoze gutya nawe ukagira igihunga. Akenshi babanza no kukujyana no mu biganiro kuko rimwe na rimwe burya n'abatuzanira ibirego batadusobanurira neza, ariko hari igihe babanza kukujyana mu biganiro bakabanza ukaba ari nawe ubibwirira n'amafaranga wari usangamo. Yego. Bakubwira imibare ujya gukora ngo kugira ngo utaza guhura nabo bajura bakwiba, wowe ukaba utazi neza ko ari imibare ahubwo yo kugira ngo uboherereze. Uburyo wabikubwiramo ntabwo wabikubwira nka kwa kundi tubikora iyo ubwiye umuntu ngo unyohereze amafaranga kuri iyi nimero. Hari n'abaguzanira n'izindi nkuru ziba ziraho rimwe na rimwe. Uyu munsi basigaye babijyana no mu Mana, Imana basigaye barahinduye igikinisho muri ubu bujura bwabo mu gutekamutwe. Urabizi ko abantu benshi turi abakristu twemera n'Imana, bakakubwira wenda umubyeyi Bikira Mariya yakudutumyeho, ariko babanje kujyana mu biganiro bamenya n'ibyo utunze. Yego. Hari nk'urugero twabonye mu minsi yashize rw'umukecuru wari wifitiye ingurube ye Rusizi. Hari Rusizi nakubonye ari kumenya rwose. Bati umubyeyi Bikira Mariya yakudutumyeho rwose arashaka kukugenderera. Ariko kuko yababwiye ko atunze ingurube batari ko azirana n'ikitwa ikintu cyitwa ingurube. Ya ngurube rwose yivaneho urushaka abayigura vuba vuba. Hanyuma amafaranga uyohereze ayasengere, ubundi uce ukubiri n'ubukene mu buzima bwawe bwose. Umukecuru nk'uko nguko akaba afashe itungo rye ajyanye ku isoko, udufaranga avanyemo ntanatwikenuje cyangwa dukoresha ikindi cyamuteza imbere, akoherereza ba bajura ngo amafaranga agiye gusengerwa ngo akundakire ubukene bw'igihe cyose. Urumva mu by'ukuri ni amayeri menshi agenda atandukanye. Icyo dukangurira abantu rero ni uko igihe cyose babonye ubutumwa nk'ubu ngubu cyangwa se ababahamagara bababwira ibintu nk'ibi ngibi n'ibindi byose badasobanukiwe neza, bagomba kugira amakenga. Ntabwo bagomba gukora ibyo bintu babasabye, ahubwo bibuke ko twababwiye ko hari abatekamutwe. Iryo jambo umutekamutwe rimube hafi mu bitekerezo bye igihe cyose abonye ubutumwa nk'ubu ngubu cyangwa abonye bamubwira ibintu nk'ibi ngibi. Atekereze ijambo umutekamutwe ko twarimubwiye cyangwa umumeni nawe nyarabameni nono umutekamutwe bari bishyize hamwe biyita ngo nabameni nabameni. Yumva umuteka ko ari umutwe, yaba ari umutekamutwe agira make. Ariko nanone ikindi cya kabiri kirenze kuri ibyo, tukibutsa n'aba ngaba babikora ko ibyo bakora bigize ibyaha bihanwa n'amategeko. Ni ibyaha kandi bitoroshye.
ngira ngo nabyo nditubona kanya turaza kubabwira ibyaha bikubiye muri ibi bikorwa baba bakoze n'ibihano amategeko abiteganyiriza baraza gusanga nabo babijyana handi hantu hatari heza ahago muraza gukomeza kugira mu itemi bitubwira kuko turaza no kubigeraho byose kuko ni nayo impamvu iki kiganiro cyabayo ni ibyaha bikomeye nabyo muraza guhitamo bikomerezaho murakoze cyane ibi bikorwa bikorwa n'aba bantu nkuko nabibabwiye kenshi urasanga ari abantu bishyize hamwe ari agatsiko icyaha cya mbere harimo gushyiraho uwo mutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kuwujyamo ni icyaha gikomeye kuko giteganywa n'ingingo ya 224 mu gitabo giteganya ibihano ibyaha n'ibihano muri rusange kandi ugihamijwe n'ubutabera ahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 7 n'imyaka 10 harimo n'ikindi cyaha cya kabiri cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kuko mu by'ukuri ni ibintu by'undi utwaye umushyizeho yamayeri wamubeshyesheje nacyo ni icyaha giteganywa n'ingingo y'174 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ugihamajwe n'ubutabera nawe w'amategeko amuteganyiriza igihano hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 y'igifungo ndetse n'ihazabu hagati ya 3 million na 5 million hakabamo n'ikindi cyaha cya gatatu cyo kwiyitirira umwirondoro kuko niba nkubwiye ngo yashyiriye ngo kuri ni mirongo baruye kuri kanaka cyangwa niyise ngo ndi umukozi wa MTN birumvikana ko harimo no kwiyitirira n'umwirondoro ibi rero nabyo biteganywa n'ingingo ya 40 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga nabyo bihamijwe n'ubutabera ni igifungo hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 ndetse ntihazabu kuva kuri 1 million kugera kuri 3 million ndetse hazamo n'ikindi cyaha cya kane cyo kuba utasobanura neza inkomoko y'umutungo wawe kuko aya mafaranga wabonye muri ubu buryo ntabwo mbona uburyo bashobora kuba bayasobanura inkomoko yayo nabyo ni ibyaha ni icyaha gihanwa n'amategeko giteganywa n'ingingo ya 9 y'itegeko ryo kurwanya ibyaha bya ruswa ugihamijwe n'ubutabera ni igihano hagati y'imyaka 7 kugera ku myaka 10 y'igifungo ndetse n'ihazabu yikubye inshuro 3 kugera kuri 5 z'agaciro k'umutungo utabasha nyine gusobanura inkomoko yawo hakaza n'ikindi cyaha cya 5 icyaha cyiza ndonye iza ndonye nacyo turaza kukibona mu ngingo ya 23 yitegeko rikumira kandi riha n'ibyaha byiza ndonye no gutera inkunga iterabwoba ugihamijwe n'ubutabera nawe ni igihano hagati y'imyaka 7 kugera ku 10 n'ihazabu yikubye inshuro 3 kugera ku inshuro 5 za yeza ndonye z'umubare w'aya mafaranga yeza ndonye nkuko tubyumvishe ibi byaha byose uko ari 5 ni ibyaha bitoroshye ibihano nk'ibi ngibi simpamya ko hari uwifuza kubibamo icyo dusaba abari babirimo n'utarabivamo abivemo kuko nk'uko mwabibonye bari bose twerekanye uzabihamwa n'ubutabera buzahamya ibyaha iyo myaka azayirya byanga ibi byaha ibi bihano azahura nabyo ntabwo rero mujya twifuriza umunyarwanda uwo ari wese kuba yahura n'ibyaha nk'ibi ariko nanone igihe abyikururiye adashaka kubivamo ibyaha ibihano nk'ibi ngibi bizamugeraho murakoze akoze cyane tugiye kwerekeza kuri MTN MTN ubundi ibi byaha byose bikorerwa kuri simukadi kuko babitubwiye cyane rwose simukadi kugira ngo tuyishakire umutekano kugira ngo umuntu ayihabwe bigenda bite mwino minsi kuko abantu benshi babaruza kuri irangamuntu y'umuntu ku giti wenda yibye ukabona agiye gufata irangamuntu itariye ni nayo mpamvu bavuga ati nitwa runaka atari runaka mwebwe ingamba mufite mu gutanga simukadi n'izi murakoze cyane kumbaza icyo kibazo berahita bijyanisha no gusobanura ingamba zafashwe na nyuma y'uko tubonye biriya byaha byose byakururiye n'abari abantu benshi bafashwe bari barabyijanditsemo ndetse nk'uko babivuze hari n'abantu bari barakoze imitwe igamije kwiba abanyarwanda cyangwa abakiriya bacu rubanda nk'uko bivuga mu by'ukuri mbere simukadi hari ibintu bibiri buriya hari serivisi dutanga ebyiri kuri simukadi harimo n'izindi ariko iz'ingenzi zikurura cyane biriya byaha ni ikijyanye na simuswapu no kuregistaringa umukiriya mushyashya cyangwa umuntu wataye simukadi ashaka kugira ngo asubire ku murongo kenshi niho ibyo byaha bibera byakorwaga bite rero mbere kugira ngo umuntu abarurirwe simukadi mu rwego rwo gutanga serivisi mu buryo bwihuse hari abafatanyabikorwa bita ba ejenti babaga bafite udukiyosike bariya nibo badutangiraga serivisi kugira ngo abantu bajye ku murongo vuba babone simukadi byihuse hanyuma simuswapu zo zakorerwaga muri connect shop cyangwa muri service center za MTN kubera ko simuswapu naho mbere wabonaga ko harimo ikibazo cy'uko abantu bashoboraga guswapinga umuntu wenda
biyitiye umwirondowe nk'uko mugenzi wanjye yabivuzeho muri Ribu. Iyo serivisi za gushyirwa muri service center za MTN no muri Connect Shop, ariko tubasigira sim registration ari bwo kubarura bakiriya. Nabyo rero byaje guteza ikibazo. Umuntu akaza aje wenda gusaba iyo sim swap, ariko bakamukorera ibintu byose urabizi twari twarashyizeho gahunda yo gufotora abantu kugira ngo ubone sim card bagufotoraga, ugatanga n'irangamuntu yawe. Noneho bakagusaba ibyo byose, bamara kubigusaba, ariko kubera ko bazi ko iyo sim swap batayitanga, bakakubwira ngo sisteme zagize ibibazo ngo uzagaruke wenda nyuma y'iminsi ibiri, cyangwa bakakurangira n'ahandi uzajya gusaba iyo serivisi bazi ko bazayiguha. Ariko urumva bamaze kukubaruraho sim card, ntago biziwe ko bakubaruyeho sim card, biyitiriye serivisi bagomba kuguha kandi bashaka kugukuraho sim card. Mu by'ukuri abo bantu babaye abafatanyabikorwa bibi, kuko nabo bijanditse muri serivisi zo gufasha abanyabyaha kubona amasim card. Abandi bantu nabo ni abantu bakuze, abasaza n'abakecuru batagifite ubushobozi bwo kubona amafaranga. Umutekamutwe akambwira ati mukecuru uko nataye agasimukadi wangiriye hariya muri kioske, bakakumpera agasimukadi, ati ko ndi bukugurire kafanta. Yego, kafanta gakaba kafanta. Nuko umukecuru akajya hariya bakamufotora, yasohoka simukadi akayihereza wa mutekamutwe. Cyangwa abana bagifata irangamuntu bagifite inyota y'amafaranga, cyangwa bafite abantu babo bapfuye bakagumiza gukoresha sim card zabo, nabyo birimo, ariko burya byo si cyane. Kubera ko kereka abantu bakeya batajya bajya ku bitabye Imana wenda atari mu bitaro, ubu ngubu mu bitaro kenshi bahita bohereza buri nida ku muntu yitabye Imana. Byo si cyane, umuntu yabiha nka pourcentage nkeya, yaba ari imibare mikeya, ariko twasanze ibyaha byinshi bikorerwa muri ibyo bintu bitatu mubwiye. Abo bana bakiri bato, abo bakecuru, nabo bafatanyabikorwa babaye agent cyane cyane batanga sim card bamaze kuzibarura ku bantu, ari nayo mpamvu twashyizeho uriya murongo akanyenyeri 125 urwego ugakurikiza amabwiriza, kugira ngo buri mukiriya wacu cyangwa buri munyarwanda wese ukoresha itumanaho rya MTN abashe kureba nimero zimubaruyeho koko. Nari kukikubaza, subiramo twumve. Zitarize akanyenyeri 125 urwego ugakurikiza amabwiriza. Mu by'ukuri tubona sim card zose zikwanditseho, zaba arizo nawe wiyanditseho utagikeneye, cyangwa zaba arizo abo bantu bakubaruyeho, ukabasha kuzikuraho kugira ngo duce burundu icyo kintu cyabo bajura babateka mutwe nk'uko bagiye babivuga. Ubu rero dufatanyije n'urwego ngenzuramikorere rura hafashwe ingamba sim card yaba ari ukuregesaringa yaba ari sim swap, byose bikorerwa muri MTN service center, muri Connect Shop cyangwa Express Shop. Mu kubivuga neza, sim card tuyitangira muri in house cyangwa mu nzu. Ntago izongerwa gutangirwa hanze ku makiyosike ku mihanda, izagitangirwa mu nzu. Nizo ngamba twafashe dufatanyije n'urwego ngenzuramikorere rura, tumaze kubona biriya byose mwabonye ko hari abanyarwanda bibwa. Ariko rero noneho tukanakangura n'abakiriya bacu kugira amakenga. Nta muntu araguhamagara agatangira kukubwira ngo agiye kugufasha ngo ni umukozi wa MTN cyangwa akiyitirira urundi rwego. Hari n'abiyitirira ziriya nzego z'ubutaka, hari abiyitirira inzego za leta, izi ngizi z'ibanze zitanga serivisi, irembo. Ndabakangurira kugira amakenga igihe cyose umuntu aguhamagaye akakubwira ngo ukanda akanyenyeri. Yego, akanyenyeri ugomba kugakanda ari wowe ubyibwirije hari serivisi ushaka. Nta muntu ukubwiye ngo kanda akanyenyeri. Mu by'ukuri umukozi wa MTN ntago ibintu byose aba bireba ashaka kuguha serivisi yayiguha,
cyangwa se ukaza kuyimusaba ukamusanga aho uri ukayimusaba cyangwa ugahamagara ya wa murongo wacu ijana yego uhamagaye bakaguha service ariko umuntu ufashe telefone akaguhamagara akakubwira ko ugomba gukanda akanyenyeri cyangwa ukumva mu byo akubwira byose harimo yuko ugomba gukanda akanyenyeri ujye umenya ko iyo service yagiye kukwita ari umunyoni ari umunyoni rwose kabisa kuko igihe cyose ukanda akanyenyeri ati ubyibwirije ari umuntu bikubwiye aho ngaho akabaye ugira ngo ndarije abari umuntu cyangwa ati kanda akanyenyeri ariko nawe ubwire ngo ukurikiza amabwiriza kanda akanyenyeri uko ugiye kunyereza amafaranga ubwo rero ngo birenge niwe ubwirwa nimba bakubwira ngo kanda akanyenyeri ugakanda akanyenyeri nimba bakubwira ngo zaniranga umuntu yawe ugiye kumbarurizaho ngiye byagenze gutya na gutya umenye ko ari wowe ubwirwa byanga bikunda iyo simukadi yamaze kuba we yakoreye ubujura uyu muntu bayibaruyeho ubwo niri bugiye kubaza we ntabwo aza kuba ingripe mucya nuvuga ngo umutekamutwe akoresheje simukadi yanjye wenda yimbarujeho nabizi mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyo mufashe uyu muntu mugasanga simukadi yakoresheje ni yanjye harya ngiyewe ntabwo nkurikirana murakoze ahubwo ngira ngo ni nawe wa mbere tugeraho kuko nyine ni wowe tuba tubona ko amafaranga yagiyeho yego ni wowe wa mbere ugerwaho birumvikana rero ko ibikubaho nawe nyine birakubangamira uko byagenda byanga bikunda niyo twazagera kuri wa wundi wagushutse cyangwa waguhaye utwo duhenda abana icyo gihumbi cyangwa bibiri ngo ngukunde umwibaruzeho kasi mukadi ariko wafite ibindi agamije nta nikizapfa kutubwira ko umugambi mutawuhuje byanga bikunda niyo amategeko yazagaragaza ko hari aho koko wenda nawe washutswe ariko nawe hari umwanya wowe waratakaje wagezemo byanga bikunda hari ibikubaho tutakwifuriza niyo mpamvu nkuko mugenzi wanjye yabivugaga byiza nuko tugomba kugira amakenga ukumva ko ukubwira ngo nsabira gasimukade hariya kandi ari ugiye kugakoresha utazi neza ibyo azagakoresha gira amakenga wibuke nawe iki kintu kitumuteka mutwe navuze iri jambo rikugaruke mu bwonko uvuga utaho no wenda abasibo babateka mutwe ribu na rura na MTN birirwa batubwira ugira ayo makenga amakenga nicyo kintu cyambere kugira ngo tuve muri ubujura bw'abateka mutwe nk'ubu ngo okay ndi kubona igihe kigenda cyo tujyana ariko abakozi bo mu rugo ne bakunze gushoka cyane bagashuka n'abantu babo bose ahubwo ati mfunguriza agasimukadi gira gutegira gute n'ubwo ngo nawe urabwirwaho wicaye muri salon ngaho noneho naba bakobwa bicuruza ngaha nabo nibo bakunda kwifasha ati mfunguriza agasimukadi tusoza ikiganiro uko asiga minota mikeya rura muraza gutanga ubutumwa MTN muraza gutanga ubutumwa na Libu muraza gutanga ubutumwa duhere kuri rura ubutumwa mutanga n'ubuhe murakoze cyane ubutumwa dutanga nyine nkuko bagenzi banjye bakomeje kubivuga ni ukugira amakenga uko mu gitondo ubyutse mu gitondo ufata telefone ukanza kureba message niba nta message bakoherereje ibuka gukanda akanyenyeri ijana na makumyabiri na gatanu urwego urebe niba nta nimero yakubaruyeho uwo utafitemo uruhare uyiyandukuzeho hari ikindi kibazo kimwe turimo turahura nacyo abantu batubaza niba nkoresha umurongo wa MTN yego ugasanga hari n'iza Airtel zinyanditseho kuziyandukuzaho nkoresha umurongo wa MTN ntibikunda iza Airtel bisaba ko ugomba kuba ufite simukadi ya Airtel jya kuri service center ya Airtel bazigukurireho cyangwa niba ufite telefone irimo simukadi ebyiri z'ibyo bigo bibiri biroroshye nawe ukoresha akanyenyeri ijana na makumyabiri na gatanu ukiyandukuza gira rero amakenga mu gitondo ujye ureba niba nta nimero bagushyizeho icyo gihe uyiyandukuzeho numara kubikora cyangwa bikananirana gana ibi bigo hakiri kare hari ukuntu tujya ngo twahamagaye ijana niba twitaba jya tera intambwe kuko ibyaha bizakorerwa kuri iyo simukadi uzaba komplice uzabibazwa nk'uko bari batubwiye ni we wa mbere kuko biba bibaruye kuri ID yawe irangamuntu yawe ni ukuvuga ngo rero gira ayo makenga hanyuma nibinanirana sanga serivisi ugende hariya aho kugira ngo witabe ujye kubazwa ibyo utakoze RIB nabo urwego rwacu rw'ubugenzacyaha nabo nimuze gutanga ubutumwa murakoze mu by'ukuri icyo tubwira abatwumva ni uko amayeri akoreshwa n'aba bantu ntabwo twavuga ko ari bakoresha ubuhanga buhambaye nta bwenge buhambaye bundi burimo gusa usanga nyine harimo uruhare runini rwacu twebwe dushukwa tutagira amakenga tukagwa mu mutego kuko abo batekamutwe icyo bakora ni ugukina ku marangamutima y'uwo bashaka kwiba ubundi nawe wakwemera ibyo bakubwira ukagwa mu mutego yego ubutumwa rero dutanga bwa mbere ni ukugira amakenga nk'uko twakunze twatangiye tubivuga ntabwo ugomba kwemera gukora ibyo bagutegetse yego
ntabwo ugomba kumvira ibyo umuntu uguhamagaye akubwira ko ari umukozi w'ikigo cy'itumanaho iki n'iki koko ari byo ntagaruko nguko bakora. Ikintu cya mbere kigomba kuza mu mutwe wawe nk'uko nabivuze ijambo umutekamutwe nubona uguhamagaye akubwira ibi cyangwa kohereza ubutumwa nk'ubu ngubu. Ntabwo ugomba kwibuka kandi ijambo umutekamutwe wamaze gukora ibyo yakubwiye. Yego. Kuko niba wamaze gukora ibyo yakubwiye tayari warangije kwibwa. Ntabwo ugomba kandi nanone gukuka umutima. Kuko hari abakubwiye ngo simukadi yawe barayifunga cyangwa se barafunga mobile money yawe n'ibindi. Wikuka umutima. Yego. Wumve ko nta kigo cy'itumanaho gikora muri ubu buryo. Ikindi nitwubahiriza amabwiriza nk'uko bisabwa. Niba rura batubwira ngo simukadi itangirwa aha nahitangirwa. Ntabwo simukadi itangirwa mu nzira cyangwa ku muhanda. Yego. Ikindi nanone dusaba cyane cyane ababyeyi, abantu bakuru. Nk'uko mwabibonye bari abantu twerekana bakunze gufatira muri ibi byaha n'urubyiruko ahanini hagati y'imyaka 20-35 ugasanga ndetse ni n'abantu batabikoze rimwe n'abantu babigize umwuga rimwe na rimwe n'ababyeyi babo babizi cyangwa se n'abagore babo babizi imiryango ibizi kuko ari abaje gukira aho ngaho kubera ko baratubwira ngo mudukorere ubuvugizi abagabo bacu barabarenganyije baturutse za cyangwa ariko wakurikirana neza ugasanga umugore ahubwo nibyo bimutunze we n'umugabo mukomeze iyo abona ashukwa na wa mwenda wenda yamuguriramo agashukwa na yarasi yazana mu rugo cyangwa se utundi tuntu turi aho ngaho babaha ibyo ngibyo ntago bigomba kuba bibakinga mu maso ngo birengagize ko ibyo abantu babo barimo bakora ari bibi. Iyo bagiye mu bihano nk'ibi ngibi nibwo batangira kwibuka ko buriya hari icyo bagombaga kuba barakoze. Yego. Wirebera kuko ari umwana wawe, kuko ari umugabo wawe, kuko ari umugore wawe cyangwa ari umukuru wawe cyangwa umuvandimwe wawe mu bundi buryo ubona ari mu byaha nk'ibi ngibi mugira inama yo kubivamo. Yego. Niba atabivuyemo rero ibihano ibyo azahura nabyo ntibizagutangaza. Azabyiringira. Ntibizagutangaza. Kandi uyu munsi ariba uwundi ariko n'ejo aziba n'inshuti yawe cyangwa n'undi muvandimwe wawe. So abantu bakuru rero cyangwa se abo dufitanye amasano n'aba bantu bari muri ubujura ntitubahishire kubera utwo tuntu tubona batuzaniramo cyangwa utwo tunyungu dufitemo twako kanya kuko nk'uko twabibonye ibyo ubuzima baba bagiye guhura nabwo nabwo n'ubundi buzima butoroshye ndetse namwe babasize no mu bundi butoroshye babaza imiryango yabo n'ubundi kuko n'ubundi tugasoza rero none tubwira abantu bahura n'ibikorwa nk'ibi ngibi cyangwa se ubushukanyi nk'ubu n'ibindi batumva neza nibahamagare kuri RIBU basobanuze batubwe amakuru bahamagare kuri ya nimero itishyurwa 1-66 yego cyangwa se begere RIBU ishami ribegereye sitasiyo ibegereye bababwire babaha amakuru nk'aya ngaya ariko batagombye gusahurwa utwabo. Murakoze. Murakoze. Ariko abaturage ari cyo bagenda bavuga ngiranda aho ubutumwa ngize Imana ndakubonye hari ukuntu bashaka gutanga amakuru nk'umuntu w'urumugi utari wagenda kuko message turazibona ngaka kanya gukanda bagahamagara umuntu ushinzwe RIBU ku murenge cyangwa ku karere akabirengagiza aba baturage bo murabaho bibutuma. Ni byiza birashoboka umuntu n'umukozi wa RIBU ni umuntu arushobora kuba yagira imikorere nk'iyo ngiyi itanoze. Yego. Ariko niyo mpamvu dutangana nimero nk'izi ngizi zaho turayina. Izi ngi 1-66 ni ku cyicaro gikuru cya RIBU wahamagara kuri RIBU 1-66 yego ndetse n'uwo waguhaye niyo serivisi mbi ariko uko nabigaragaza ko umuntu arimo kuguha serivisi mbi kuko ntabwo ari kamara aba yakora amakosa. Dufite inzego z'ubugenzuzi zishinzwe kuba zamukurikirana ndetse rimwe na rimwe mujya mubona mujya mwumva ko ari nabo n'abasezererwa mu kazi bakirukanwa kubera imikorere itari myiza. Yego. So aramutse rero atanga amakuru akabona ntibamwumva neza namukangurira no kuba yahamagara nimero nk'ingi akaduha amakuru nk'ayo ngayo aho dukeneye no kumenya nyine n'abafite imikorere itameze neza nk'abo ngabo kuko bagahwiturwa cyangwa se bagakosorwa. Murakoze. Tuba tubakeneye ku murongo wa telefone ariko hari umuturage abaye hari aza guhamagara n'ubundi tutari twaha umuntu muri MTN ijambo kugira ngo aze kugenda atanga ubutumwa kuko burya ubutumwa numvise undi akabwumva burya bugenda bukwirakwira kandi bukagenda bukwirakwira neza. Hari iki indi kampani mukorana ya nk'uko umuvandimwe abivuze ya Airtel na Tigo hari umuntu aguhamagara kandi ukabona akoresheje Tigo ati watombe muri MTN kandi ari gukoresha Airtel watombe muri MTN ari gukoresha Airtel biriya bigo murakorana ni iyihe nama mugira abaturage? Inama nabagira ngira ngo
mu mikoranire itumanaho ryose rirakorana. Ushobora gufata nimero ya Airtel ugahamagara MTN cyangwa wa MTN agahamagara wa Airtel, ngira ngo urwego ngenzuramikoro ni rwo rubizi cyane. Ibyo ngibyo birahari. So ntabwo bitangaje gufata umurongo wa Airtel ugahamagara wa MTN cyangwa wa Airtel wa MTN ugahamagara wa Airtel, ndetse ubu n'amafaranga birakorana. Ushobora gufata amafaranga ukohereza kuri Airtel wa Airtel n'abakoherereza kuri mobile money. Ubwo rero ubujura burakorwa hose ku mpande zombi. Hari abayakura kuri MTN bakayashyira kuri Airtel, cyangwa bakayakura kuri Airtel bakayazana kuri MTN. Ntago nzi wendi cyo uburyo umuntu ahamagara agahamagaza nimero ya Airtel akavuga ko yatumiye muri MTN. Aho rero niho yakaba yagira amakenga. Kubona ruwa Airtel akakubwira ko MTN yaguha serivisi, aho ngaho uwo mukiriya abagomba cyangwa uwo munyarwanda abagomba kugira amakenga, akamenya yuko aho hantu harimo ubutekamutwe. Okay, reka twumve umuturage twumve icyo atubwira kugira ngo tutaza kumunigana ijambo. BTN, alo? Alo? Kugira ngo igitekerezo cyawe cyumvikane, gabanya telefone yawe cyangwa uhunga televiziyo. Ariko za muri zwi ryawe ntabwo turi kumva. Na nubu ntabwo riri kumvikana. Manweli? Yego, biri kuza gahoro gahoro. Yego, aho ndabashimye. Kuba wabatumiye bakaba dusobanuye. Yego. Ako kantu mbajije kanyuze ubundi kambayeho. Kanyuma ku buryo umuntu wo muri Airtel ahamagara akavuga ati watumbuye? Cyane, umuntu yari ampamagaye. Yee. Arambwira ati niwe runaka. Ehe. Watomboye amafaranga miliyoni. Yavuga nti se nayatomboye hehe? Ati niye MTN muvugane. None se ukora muri MTN? None se wowe kosti igira amazina wowe witwa nde? Aranyora ngo icyanze ni uko watomboye amafaranga ngo hanyuma ngo hari ibyo ugomba kugira ngo ukore kugira ngo uyabone. Yego. Maze se nibaza uyu muntu abamaze Airtel kandi ari umukozi wo muri MTN, konzi twe bakore bakoresha nimero zabo za MTN. Byashoboka nanjye ubwo nifite ikibazo kwibaza ni iki, byashoboka ko umuntu wo muri MTN yaguhamagara ari kuri hedikota cyangwa se kuri branch agakoresha Airtel? Ntabwo bishoboka. Icyo kintu rwose mwadukoreye abantu benshi barasobanukiwe. Batubwiye ko bidashoboka, umuntu naguhamagara kuguhamagaza Airtel akubwira ko watumbuye muri MTN uzamubwira ati wowe uri bandi, niko bagira n'ibitutsi biteye ubwoba. Noneho nakomeje kumubaza mwereka ko nabyemeye, arandangira kubwira nti rero atangira kumbwira imibare ndiho kandi navuga nti se ndamubwira nti rero ndabikora. Yego. Arangira ndamukupa ntuma arongera arampamagara kuko utari wakora ya mibare nakubwira ngo kandi, ndamubwira nti wumva wamagambo ibintu bya MTN ndabizi bibagusha hayo serivisi ntabwo wakubwira ibyo ukanda. Yanutse ibitutsi ntashobora gusubira. Ihangane kabisa. Nabo bakoze cyane, inzego eshatu batumiye ni ingenzi. Bakoze aba ngaba nibo batuma tubona tubona kuri televiziyo, nibo batuma duhamagara, nibo batuma amabanga atatwiyeta twataka. Yego rwose cyane, n'abari abantu bakuze nabo bajye bababwira n'ufite umwana ukiri muto mutobanure, kuko n'abantu b'abakecuru n'abasaza basigaye bagakorera cyane. Urakoze cyane. Urumva n'abana batwiba nabo tubyara, burya n'umwana ashobora kuzakwisikora kuri se cyangwa uri sekora akavuga ati yintu mfatire simukadi cyangwa agiye kuyikoraho, n'umwana akagenda akiba, none uri bikazi kamupirikana, ahubwo igapirikana umwana igapirikana na nyina. Ubutumwa kugira ngo dusoze noneho, kuko urabona ko abaturage bari guhamagara ari benshi, ariko ntabwo twaza kumara iminota, ariko nkeka ko iyo twatumiye RIB tugatumira RURA tugatumira MTN tuba tugira ngo dushyire les points sur les i. Nimba ukurikiranye BTN TV ntabwo bazakwiba cyane. Nimba utayikurikiranye ukazakurikirana ikindi gitangazamakuru, kumva hariho RIB, hariho RURA, hariho MTN, ntabwo bazakwiba. Ikibazo impamvu abaturage turi kwibwa cyane, ntabwo dukurikirana amateleviziyo cyangwa amaradiyo. Yego. Wumve ko nimba umuntu aguhamagara wo muri Airtel icyo ni igisambo. Nimba aguhamagara wo muri MTN avuga ngo watomboye ahamagara kuri Airtel icyo ni igisambo. Ubwo ni ubutumwa bugenewe abaturage, nkeka ko aba bantu bo muri RIB bari mu Bugarama. Hari inkuru twakoze y'umuntu wasambanyije abana nimba ari bane batera inda, n'uwo ngo w'ingurube twaramubonye aho ngaho umunyamakuru wacu yakoze inkuru. Ariko iyo umuntu yamaze gukunyiza muri mudu ya Bikira Mariya akabwira ko tunze ingurube yawe, iyo ngurube yawe akaza kugenda gushuka ukamwemera ko muza gushukana, birangira kwibye
Rabanu wichu badasamba kwa muna vimeji mriri. Muna kukira, wawwe tuwa kuhoni ya kazi. Kani kazi kaza kuhemba milioni. Hali mkwere shungizi muka. Umugure waka mbanano waka mjani mbe. Wa mugure wa maze kumba kara wana kazi. Asi atambayi. Nika lisa ivana maka munga atakazi na kawoni. Urungu. Nuhuwa ilibidia wikore kwa kukulisi muka aji. Ilibidia wikorugwa. Wikorugwa mungyo bunisha. Rabasamba kwa nebani uje. Harabibuga wanyini baga cheje kwa kabuga titukariwe ni mga kakara. Harabakenza kute. MTN muduhu tunga kujira ngo. Tukitahiri. Urakoze. Wakuliche biti ya nakawabu unya baga wiche. Anga wakawa mugizu kuri. Tagwaza kuyo. Urakoze chane biti ya ni. Utumga chane chane. Nkuko tumaze iminsi mu rubukangurambaga. Yego. Ni ukugira ngo turebe ukuntu abakiriya bacu cyangwa abanyarwanda bakwirinda ibi byaha. Mugenzi wanjye yabivuze. Yego. Tubanze izo simukadi zamaze kubarurwa abantu zirimo gukora ibyaha, ni tubanze izo ngizo turebe ukuntu tuzikuraho. Yego, tuzisprime. Kugira ngo tuzisprime rwose ziveho, kugira ngo n'ingamba twafashe nazo zitangire zikore neza. Yego. Icyambere iriya nimero yacu ra murongo twashyizeho kugira ngo abanyarwanda bikureho simukadi akanyenyeri 125 urwego nawe wigeze kubikora. Yego. Wikureho simukadi udakeneye. Yeah. Iyo ngiyibanze iveho. Hanyuma icya kabiri, niba ubonye umuntu aguhamagaye atangira kugutekera ubuteka mutwe. Yego. Ukagira amakenga. Iyo nimero hamagara ku mirongo ya MTN uyitange nayo tuyifunge. Nibyo burya hari igihuwo yanditseho eh. Adashobora kugira ubwo bushake cyangwa tumvise nk'ibiganiro n'iryo atanabizi wenda ntayikuro cyangwa atanabizi eh. Ariko wowe uhamagaye hamagara ku murongo wacu w'ijana utubwire ko iyo nimero iguhamagaye ishaka kugutekera ubuteka mutwe hanyuma tuyikure ku murongo. Mwe mufite uburenganzira bwo gutamu yikura ku murongo cyane rwose. Aha, urumva ko tuyikura ku murongo dushizigorora kuko arama nimero menshi aduhamagara ningi bayihamagaye barambira ati wowe ati burani n'umuntu w'igisambo iyi niyo kukazanga ati manuka aho ngaho batanga silence urabona ko hano hipfara silence atunyishyuri 635 nusohoka mu kiganiro nyine ndabigwa kuko ndi kure cyane abishyira ku none arambwira ngo ayoreje ku yinimero iyi ntiba muri mobile money niyo kukazi ayishyizeho aravuga ati yagezeho nabonye amafaranga yagezeho yoreza message y'umwuka urumva yoza kwa umuntu w'umuturage aravuga ati uyu muntu wa mugara ari kure reka manuke nishyure hepfa ngaha nimara kwishyuraza kuyansubiza nta kibazo urumunyamakuru mwiza niko yabwiye kujya na satani dutegera ku bintu dukunda buri urumunyamakuru mwiza unabonye ugira impuwe cyane unabonye uvugira abaturage none ngiye nyicyurira hasa ngo ndazo kwishyura urumva rero twarwara amaranga mutima nko kuri bya bitubwiye ya maranga mutima akaza gutuma ugwa mu cyaha none mufite ububasha bwo gufunga simukadi za imukene cyane nizatigo hari iriya kampani no gutayivugira nabo bafite ububasha bwo kuzifunga barabufite barabufite kuko ndumva urwego ngenzura mikorere rura iyo badutumira mu nama twese baradutumira bakatubwira n'uburyo tugomba gukorana imikoranire irahari turakorana tukabona uko turwanya ibyo byaha cyane cyane tubifashijemo na rura na ribu nkuko twazanye hano mu kiganiro no kugira ngo abantu bumve yuko nta cyahana kimwe kigomba gukorwa. Ikindi nashaka kuvuga yego hari abantu bibwa agacecika gusa kubera ko yigaye ko yumva yuko yashutswe akavuga ati ndi umuginga rwose nabanye akagira ipfunwe ntabashe no guhamagara wenda ngo abone ubutabazi bw'ibanze akabyihorera gutyo. Mu by'ukuri abantu bose ni twemere kubakira tukabafasha. Hari n'igihe muri ayo mafaranga abayibwe hari ayo dushobora kugarura dufatanyije na ziranzego cyane cyane ribu. Yego. Hari igihe usanga ayo mafaranga uko bagiye bayohereza ku manimero yahamagaye kuri wa murongo w'ijana hari ayo tubasha gufungiraho yarageze ayo mafaranga hakazabaho process cyangwa uburyo bwo kugira ngo ayagarurirwe cyangwa niyo yaba yayibwe ariko ba banyabyaha bagakurikiranwa bakaba banafatwa na za simukadi zikanagaragara ntizigume no kwiba abandi. Turabakangurira rero guhamagara umurongo wacu w'ijana cyangwa utabashije guhamagara adafite uburyo bwo guhamagara dufite nimero yacu ya WhatsApp. Yego. 0788031 ndayifite 0044 ushobora gukora ka WhatsApp kakohereza hari team nayo ishinzwe kugufasha byihuse igahita ikurikirana bo iyo ubahaye nimero ya ukuntu bakwibye bo bahita batangira kubikurikirana bababize. Uradusubiramo iyo nimero kugira ngo wenda udukurikiye yandikiye ibiki ahantu eh. Uko ari giuhamagara kuri MTN ku ijana
bagatinda guhita bakubera abantu benshi bari kurwanda ku murongo ni 0781 31 31 00 44 44 iyo ni nimero ya WhatsApp abanyamakuru tukagira ingorane burya iyo uvuye hanga baza kumbaza ati ya nimero ni iyihe ya nimero ni iyihe nanyi ndaza kuyishyira amahanga cyangwa umurongo wa internet customer care yego dotirwa mtn@mtn.com aha mushabashimira abari ndashimira reka nshimire libu murakoze cyane murakoze cyane namwe studio kandi kandi nshaka kongeraho yego twashaka gukangurira abanyarwanda bo mu burasirazuba cyane cyane mu karere ka Ngoma dufite iwacu na muzika festival yego ni igikorwa MTN tugera buri mwaka tuzunguruka intara cyo tukazana abahanzi bo gushimisha abanyarwanda nabyo abantu bo mu karere ka Ngoma cyangwa mu burasirazuba turabatumira kuza iwacu na muzika cyane cyane ko dukomerezaho n'ubu bukangurambaga hari message zitangirwamo aba bagabo tuba turi hamwe wari bunarura nabwo ndabakangurira kuza muri icyo gitaramo ubwo ni mu karere ka Ngoma umuyobozi w'akarere ka Ngoma natari ubwo muzamuri kumwe byanga bikunda reka dushimire abantu baturutse muri rura tubabwira ngo mwakoze cyane mwakoze reka dushimire MTN yo nayo iri ku isonga mwakoze BTN turabashima cyane aha iki rero ni ikiganiro BTN Morning Live nk'ibisanzwe uyu munsi ni kuwa gatanu kwa rugushima no kunenga ariko tubwira abantu bose ko burya nimba bakurikiranye BTN TV nimba bakurikiranye ibyavugiwe ahangaha ntabwo ushobora kwibwa reka rero dushimire Jeff ari kubanga rw'ibyuma reka duherekeze abashyitsi maze tubabwira ngo muze kumeza kugira umunsi mwiza mwakoze cyane mm-hmm.